Ndabasuhuje mwese mukurikiye ubumenyi bwagutse TV, njyewe ni Resi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu 21 bigaragaza ko uwo muri kumwe mu rukundo, uwo muri kubana nk'umugabo cyangwa umugore ari toxique. Cyane cyane turavuga ku bantu bita les pervers narcissiques. Aba bantu bakaba ari abantu bari très dangereux, bari très toxique. Kubasha kubidentifia ni kimwe mu bintu bizagufasha kurinda amagara yawe ndetse n'ubuzima bwawe muri rusange, kuko ntabwo wabana n'umupervers narcissique ngo ugire imyaka 50 utararwara hypertension, utararwara igifu cyangwa se utararwara diabete ndetse n'izindi ndwara zose muzi ziterwa na stress, harimo kugira agahinda gakabije, icyo twita depression cyangwa se anxiety n'ibindi. Twibukiranye ko izi ndwara zirimo guhitana abantu batari bake muri bino bihe turimo. Les pervers narcissiques rero ni abantu bari naturellement méchants, ni abantu bakora ubugome naturellement, gratuitement. Niba ubona waravutse uri umuntu mwiza, uri naturellement empathique, ukunda abantu, wumva emotion z'abandi nawe zikakugeraho, hari n'abandi bavutse cyangwa se bakuze ari naturellement méchants, ari babi mu mikorere yabo, kandi nabo ntabwo baba babizi, kuko bavuga ko niba bagukoreye ikintu kibi, baguhemukiye, bagukoreye ikosa, nuko ari wowe wabiteye. Ntabwo bajya bagira umutima wicuza, ni abantu batagira umutima na gatoya, batagira urukundo na rukeya, batagira umuntu n'umwe bakunda. Ni abantu byoroshye kubabaza umuntu, kandi ntibajya bahangayikishwa n'uwo bababaje. Umukoci witwa Stan Kelly ni umusafrologue, ni umukoci muri development personnel, avuga ko umupervers narcissique nawe ngo aba afite igikomere yakuye ku mubyeyi we. Uwo mubyeyi nawe akaba yagiraga wenda zino comportement, nubwo ubwo bushakashatsi butari confirmé neza, ariko bavuga ko aba yarabukuye ku babyeyi be cyangwa se umubyeyi umwe nawe ufite izi comportement za pervers narcissique, hanyuma umwana agakura nta rukundo abona. Iyo yakuze atabona urukundo, batamukunda, nawe akura adakunda abandi, agakura ari sans cœur, nta mpuhwe, nta mbabazi, imibereho yireba we ubwe wenyine, nta wundi yitayeho. Uyu munsi rero turavuga ku mugabo w'umupervers narcissique cyane cyane, kuko nibo benshi muri societe, ariko kandi n'abagore b'abapervers narcissique nabo bariho nubwo ari bake. Uyu mugabo rero w'umupeni cyangwa se umupervers narcissique azi guhitamo umugore mwiza, umugore ugira impuhwe, cyane cyane muri ya kategori y'aba empathique, abantu bari très empathique. Aba bapeni bazi guhitamo umuntu uri empathique cyane, azi kureba umuntu ufite amarangamutima, ashobora kwishima kandi agaseka, afite urukundo, ashobora kubaho anezeza umuntu, ushobora no kwitangira undi muntu kugira ngo amunezeze. Bazi kureba bene aba bantu cyane, akenshi usanga aribo babana nabo. Nta mupeni ubana n'undi mupeni. Abapeni bakunze guhitamo abantu bari très empathique, abantu bafite ubumuntu, abantu bafite ubupfura muri bo. Kubana n'umupeni rero ni nko kubana na shitani mu nzu yawe, ndetse nabigereranya na bya bindi Bibiliya ivuga ngo urugo rubi rurutwa na gereza. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibimenyetso simusiga bikubwira ko ubana n'umupeni cyangwa se umupervers narcissique mu magambo arambuye. Umupeni rero ni umuntu uri séducteur. Uyu muntu azi guseduiza cyane, icyo ni ikimenyetso cya mbere. Azi gukurura, azi kurebesha amaso ari seduiza, imvugo iri seduiza, cyane cyane iyo mugitangira gukundana, akujyana muri mood ya lune de miel, ukagira ngo ubonye umuntu wifuzaga kuva kera, akakubwira ibyo ushaka kumva, akakubwira ibigushimisha,
amenya kwisanisha na comportement zawe, akaba arizo yigana, akamenya ibyo ushaka kumva, akaba ari byo avuga, ukagira ngo ubonye Imana y'u Rwanda, kugeza igihe iyi masike yo kwishushanya izavaho, akakwiyereka wese uko ari, uko igihe kigenda gishira. Icya kabiri, bagira double visage. Umupervers narcissique agira amasura abiri, yigaragaza uko abishaka bitewe n'aho ari. Mu rugo ni umuntu udatanga amahoro, ni umugome pe, ni umunyamahane, ariko hanze yigaragaza nk'Imana y'amahoro, abaseka, aba yishimye, abanezerewe, ku buryo niyo wamuvuga nabi badashobora kubyumva, ahubwo bashobora kugufata nk'aho uri umusazi cyangwa se ari wowe mubi wananiranye. Icya gatatu kiranga umupeni bakise mu gifaransa ngo utilisation de la violence. Ni ukuvuga ko afite tekinike yo kugukanga no kugutera ubwoba ndetse no kugusuzugura. Ahorana amakritike kuri wowe, atangirira kuri violence verbale y'umunwa, atangira avugisha umunwa mu buryo bukanganye, akajya kuri violence psychologique, atangira kukwica mu mutwe ku buryo ugira ngo ni wowe uri mu makosa, hanyuma akazajya no kuri violence physique. Hano ubwo niho haba harimo no kurwana, igihe abona umuvictime we cyangwa se uwo babana ageze igihe cyo kuvuga ukuri kukajya hanze, atangira gukoresha na violence physique. Kandi hano bavuga ko violence ye, iki ni icya kane, violence ye igenda pariye. Ni ukuvuga ko ibi bagukorera bigenda bizamuka bikurikirana birutana. Atangirira ku magambo agukasa, akumenasa, wamara kuyamenyera ntacyo akigutwaye, agatangira gukritika noneho uko usa, uko umeze, uko wambara ndetse n'ibitutsi. Hanyuma rero iyo umaze kumenyera ibyo bitutsi bye, atangira kugira amahane akabije n'ibitutsi bikabije, kugeza aho ashobora nyine no gutangira kurwana. Iyo agukoreye ikibi ukakimenyera, ukacyemera, azana ikindi kirengejeho, kuko ntaba ashaka kukubona uri tranquille, umeze neza, ufite amahoro. Icya gatanu bakise isolé et divisé pour mieux régner. Ni ukuvuga ko kugira ngo umupervers narcissique akomeze kubona umugore we amufashe we bwite, amufite, amuca ku bandi bantu bose, amuca ku nshuti ze, ku muryango we, kugira ngo asigare wenyine, hanyuma uno muvictime akomeze kubaho akeneye umupeni. Umupeni yumva ko iyo umukeneye cyane, uri kumushaka cyane, niho yumva akomeye. Ashobora rwose no kukwangisha umuryango wawe, ugasigara muri isolement total. Uyu mukoci muri development personnel Sani Kari wigisha cyane kuri iyi myitwarire ya pervers narcissique, we yabyise ko atera le vide relationnel. Avuga ko uko mugenda mubana iminsi irushaho kwicuma, niko cercle d'amis yanyu igenda igabanuka. Agutandukanya n'umuntu wese wakugira inama, akaba yaguhumura amaso kuri wenda muri video couple toxique, kuwo mubana aguhemukira. Ntabwo akunda umuntu waza wakugira inama, wakubwira ibijyanye n'urugo n'imyitwarire y'uwo mwashakanye. Niyo mpamvu ntabwo aba ashaka ko ugira inshuti. Ni nayo mpamvu aguca kuri famiye. Niba mwarabanye wenda famiye babasura, musurana, bigenda bigabanuka. Inshuti niba mwari mufite abantu 50, umwaka utaha muzaba mufite 30, umwaka utaha mufite 20, ubundi 10, kuzageza igihe ubona usigaye mu gaserikire gato cyane k'inshuti nkeya,
kandi nazo izo yishakiye we ku giti cye, izawe yaraziguciyeho. Icya gatandatu, akunda amafaranga cyane. Umupeni akunda amafaranga ku buryo akontorora na reveni z'uwo bashakanye. Aba ashaka ko amafaranga umuvictime yinjije abanza akayakoresha agashira kandi akamenya n'ibyo yakoreshejemo. Ni umuntu ushobora no kujya muri detaye zose zijyanye no guhaha mu rugo akazinjiramo. Icya karindwi, nta ampati bagira, nta mpuhwe bagira. Ntabwo yakubona ubabaye ngo nawe bimubabaze, cyangwa ngo niwishima ngo nawe yishime. Ahubwo rimwe na rimwe ashobora no kugushimisha no gushimishwa n'uko ubabaye. Kumuririra ntacyo bivuze kuko atajya yita ku mubabaro wawe na rimwe. Icya munani, umupeni ni umubeshyi. Ni umubeshyi wa buri munsi, wa buri kanya. Umupeni arwara indwara yo kubeshya, akoze mu kinyoma. Ahantu hose ari arabeshya kugira ngo bamwemere, kugira ngo bamukunde, kugira ngo akurure abantu, kubera ko inyota ye niyo kugaragara neza hanze, niyo kugira ngo bamwemere hanze, niyo kugira ngo agaragare ko ari umuntu udasanzwe, uzi gukora, umeze neza hanze. Ashobora nawe kukubeshya ku giti cyawe, akakubeshya ko ikintu wenda yagikoze kandi atagikoze, cyangwa se akakubwira ko iki kintu atigeze agikora na rimwe mu buzima kandi agikora buri munsi. Uko abeshya hanze ni uko nawe akubeshya. Ashobora no kukubeshya ko wenda ashobora no kwiyahura, cyangwa se ashobora no kuva mu rugo akaguta, ashobora no kugusaba divorce agamije kugira ngo arebe reaction zawe. Ibyo byose abikora agamije kugira ngo arebe uko witwara muri icyo kintu yakubeshya. Ashobora no kwihana ikinyoma ahubwo agamije guhisha ukuri. Ni abanyamayeri cyane. Ikindi ni uko atanga amasezerano atazasohoza. Ashobora kugusezeranya ko atazongera kugutuka cyangwa se kukumaltreta, ariko akongera akabikora. Ashobora kugusezeranya ko atazaguhemukira kandi akazajya abikora buri munsi. Kuri we gutanga isezerano ni uburyo bwa manipulation, ni chantage psychologique. Mbese aba ari gukina, mu by'ukuri ntabwo aha agaciro ibyo yavuze. Kubeshya ni ibintu byoroshye kuri we. Icya cyenda, bagira espionage. Umupeni ni umuntu uhora agucunga, agutega imitego, cyane cyane iyo abonye ko uwo babana amaze kurambirwa n'imyitwarire ye, amutega inshuti ze, abaturanyi be bakamucunga kugira ngo bazamufatire mu makosa. Icya cumi ni uko ni umuntu ugukritika no muri public. Hano babyise irivura base en public. Ashobora kugucecekesha rwose, akakubwira ikijambo gituma uceceka mu bantu, kugira ngo agaragaze ko rwose n'ijambo ryawe n'igitekerezo cyawe ntacyo kimaze, nta n'icyo cyatanga, akakubabaza no muri public. Icya cumi na rimwe, vous n'avez pas le jardin secret. Ahangaha nta karima k'ibanga ugira iyo ubana n'umupeni. Ni ukuvuga ngo we aba yumva ugomba kumubwira byose, abo mwavuganye, abo mwirirwanye, abo wahamagaye niba ari abagore cyangwa ari abagabo. Nta password ishobora kuba muri telefone yawe arayicekinga, appel en absence, appel, SMS, amafoto. Mbese nta karima k'ibanga aba ashaka kugira, nta vie privée wagira ubana n'umupeni. Icya cumi na kabiri, agushyiraho amakosa ye. Ni ukuvuga ngo tu es responsable de ses comportements. Ni wowe uri responsable y'imyitwarire ye mibi. Niba yagututse, niba yakubabaje, niba mbese
iyo agukoreye ikintu kibi akubwira ko ari wowe wabiteye, c'est de ta faute. Ntashobora kwemera ko ari we wabiteye abigushyiraho. Aba ashaka ko uhorana culpability muri wowe. Agushyiraho ibyaha, akagushyiraho ibintu kugira ngo nawe wicire urubanza mu mutima wawe, wumve kuko wakosheje. Akubwira ko niba urugo rwanyu rutagenda neza ari wowe wabiteye. Agahora akubwira ko witwara nabi. Amakosa ye yose yagushyiraho. Niyo yemeye aba ari kujijisha. Ni uburyo bwa manipulation kugira ngo agere ku cyo ashaka, ku buryo ashobora no kugusaba imbabazi apfukamye rwose kugira ngo umugarukire, ariko biba ari imbabazi z'ako kanya, nyuma ugakomeza gukora nkaho nta cyabaye, nkaho nta n'imbabazi yigeze gusaba. Cya 13, vous avez peur de ces réactions. Igihe cyose wumva ufitiye ubwoba, wumva hari ideni mufitiye, wumva ufite ubwoba bw'uko atekereza ku myitwarire yawe, kandi nta n'ikibi wakoze, aho ugahora wumva ko wamukoshereje, uhora ubwoba muri wowe nawe utazi ibyo ari byo. Icya 14 ni abantu bafana umukino wa suis-moi je te fuis, fuis-moi je te suis. Ni ukuvuga ko nkurikira ngo uhunge, mpunga ngo ukurikire. Ni ukuvuga ngo iyo umukeneye ushaka ko aguha affection, akwitaho, cyangwa se ngo akwereke urukundo, we araguhunga, akwereka ko ari busy, arakwitaza, ntabikore rwose, akakwereka ko ahuze cyane. Ariko iyo nawe umweretse kuri busy, utakimukeneye rwose, urambiwe n'imyitwarire ye, aha niho atangira kukwereka urukundo, agatangira kukwegera, kuguhamagara, kukwitaho, kugira ngo akwiyegereze, akugarure. Iyo umuhindukiriye rero ukongera ukagaruka, niho yongera kukuhunga nawe, akagutera umugongo, akakwereka ko ari busy, umukino ugakomeza gutya. Nta relation ya egal agira, igihe cyose aba ari domine, umwe aba ari imbere undi ari inyuma, ntabwo bashobora kugendana mu rugendo rw'urukundo bari equilibre. Umwe aba asa nk'uwiruka ku wundi, n'undi asa nk'uwiruka ku wundi, nuko niwo mukino agira. Icya 15 ni chantage affective. Niba utitwaye mu buryo ashaka cyangwa se yategetse, ukabona urambiwe n'amahane ye, ashaka kugufata icyo gihe, agashaka kukubeshyeshya, agashaka kukwemera ko agukunda, akakubeshya ko atagufite adashobora kubaho. Rimwe na rimwe ashobora kukubwira ko ashobora no kwiyahura, urumva, mbese akagukina umukino wo kukubeshya psychologiquement ku buryo ugira ubwoba ukagaruka. Ashobora no kurira, mbese akakwereka ko ibintu wamukoreye rwose agukunda cyane, adashobora kubaho, no gupfa yapfa, ariko mu buryo bwo kugira ngo akugarure. Icya 16 agira relation télévisionnelle. Hano babigereranyije ko aba ashaka nk'aho muba mu mwobo wa mwenyine, mu kantu ka mwenyine, we nawe ku isi yanyu mwenyine, nta bandi bari kumwe. We niko ababyumva, niko abishaka. Icya 17 mushobora kwishima cyangwa kunezerwa muri kumwe. Iki ngiki ni impossible. Ni nkaho kugira ngo umushimishe wowe, uba ugomba kwiya ku munezero wawe kugira ngo yishime. Kuko iyo wishimye we arababara, bigatuma wishinja ibyaha. Mbese uwo muntu abaye atari mu buzima bwawe, ni nkaho wakumva ko ibibazo byawe byose bishize. Urugero nk'igitangaza kikaba, ukabona ntimukiri kumwe par hasard, ni nkaho wakumva uruhutse mu buzima bwawe, wayasuraje, ibibazo byawe bisa nk'ibirangiye, wumva ubaye nk'uruhutse muri we, nk'umutwaro wari wikoreye ukuvuyeho. Icya 18 ni umuntu ufite autorité. Agira autorité kuri wowe nkaho ari umubyeyi wawe, mbese atanga amabwiriza nkaho ari umubyeyi wawe, akagutera ubwoba, atangira kukwigisha bundi bushya
atangira kukubwira amabwiriza y'ubundi bushya, mbese ubumenyi wari ufite bwose buhinduka zeru, we agashaka kukwigisha ubumenyi bwe, imyitwarire ye, mbese igihe cyose ahora ashaka kumwumvira kandi nta nubwo washobora no kumusuzugura. Icya 19, il sommet encore sa raison. Arakara byoroshye cyane, ndetse n'utuntu duto na dutoya turamurakaza, akavuga nabi, akaba yatukana kandi ku bintu byoroshye cyane pe. Wenda wowe ibyo utanatinze utanatekerejeho rwose, bya bindi ubona birensifiya, kuri we abitindaho rwose, akabigira diru ndende, akaba yanabitukanira, ukayoberwa n'uko bigenze, ukayoberwa n'impamvu y'ayo mahane, ukayoberwa n'impamvu muri kuvugana nabi nawe ukagushobora. Cya 20, ntashobora kukureka ngo ube tranquille. Igihe cyose muri kumwe aba ashaka kukuvugisha, aba asaba ibintu runaka bidashira, aba asaba kumwitaho, mbese aba ari kubaza ibibazo bidasobanutse. Ndetse n'iyo mutari kumwe ashobora kuguha amamesaje menshi, cyangwa se mesaje y'iterabwoba, cyangwa se akaguhamagara cyane ntaguha amahoro. Mbese ahantu hose aba yumva aho uri ugomba kuba umufite mu bitekerezo. Icya 21 ni sexuality. Agira sexuality ari dominante. Umupeni kubera ko ubuzima bwe aba ashaka kudomina uwo babana, ni nako na sexuality ye imera. Imibonano mpuzabitsina ye ni domine. Ni kwa kundi aba ashaka kwemeza. Rimwe na rimwe hashobora no kuzamo ingufu n'amahane kugira ngo akwemeze. Ntabwo sexualité de partage ishobora kuba hagati y'umupeni. Niba muri izi ngingo naguhaye harimo 18 zirizo, uwo mwashakanye umenye ko afite comportement ziri toxique. Sinkubwiye ngo usenye urugo utandukane nawe, nzabigisha uko ushobora kubana nawe mu gihe ubishoboye, ariko kubimenya ukamenya uko umwitwaraho ni iby'ingenzi cyane cyane ku buzima bwawe. Umenye ko umupeni ko agutera stress, ziriya emotion zigenda zikakimira muri wowe, wapfukiranye wananiwe n'uko uvuga, arizo zigenda zikagutera umuvuduko y'amaraso, zikagutera depression, zikagutera igifu, ugasanga mu myaka 45-50 utangiye kuba ikimuga. Wakoze gukurikira iyi video kugeza ku musozo wayo. Ni naha tugisoreje. Ndakurarikira gukurikirana video zacu z'ubutaha. Mwari kumwe na Resi ku Bumenyi Bwagutse TV. Ndabakunda cyane. See you.